sinzi nimba inkuru ngiye kukubwira nari bugushimishe. Uwo bita Rugaju yaje kuba yagaragaza ko we na Lorenzo bashobora kuba baramaze kwiyunga ndetse ubu bameranye neza, mu gihe harashize igihe kitari gitoya bashwanye, umwe yitunda umutinganyi ndetse n'undi yitundi andi mazina agiye atandukanye. Rugaju Rigani yapostinze ifoto ari kumwe na Lorenzo kuri Instagram ye, arangije arandika ati dore uko narose nge na Oga Lorenzo turi gukorana. Bukeye ndibaza ni ubwo nihe, ese azagaruka nzamusanga cyangwa ni ikiraka tugiye guhurira. Mugurumva hano yavugaga ati ese Lorenzo azagaruka kuri RBA dukorane, nzamusanga kuri SKFM bakora dukorane, cyangwa ni ikiraka tugiye guhuriramo. Arongera ati ejo se ku cyumweru tubaye turi kumwe muri Kigali Universe turi ya match ya Arsenal na Chelsea tunasesengura bya bimeze biti. Iki ni ikibazo yabaje abafana ndetse ahita anabatumira kuri match y'ejo, bivuga ko bashobora kuba bazongera ariho bazongera kugaragara bari kumwe. Si turamenya amakuru neza ariko yaciye amarenga. Ni mu gihe mu minsi ishize inkuru yagarutswe cyane ku mbuga nkoranyambaga ari ishwana y'uyu Lorenzo ndetse na Rigani bapfa ibintu bigiye bitandukanye, cyane cyane ibijyanye n'imikoranire yabo ko bagiye bakorana. Mu gihe umwe yatukaga undi ati uyu ngo yashatse kunjyana mu bya goregore, uyu ni goregore, bagenda baserezanya mu buryo butandukanye. Inkuru rero yakiriwe neza n'abakunzi b'imikino, by'umwihariko abakurikirana hafi ibiganiro byabo kuri radio no ku mbuga nkoranyambaga. Kuri aba banyamakuru bombi bongeye kuba abanyamakuru bombi bagiye kongera kwicarana bagashyira ku ruhande amakimbirane. Ni intambwe ifite igisobanuro gikomeye ku mwuga w'itangazamakuru mu Rwanda. Rugaju Rigani ni umwe mu banyamakuru b'imikino bamaze igihe kinini bakora aka kazi mu Rwanda. Azwi cyane ku bitekerezo bye bikarishye, gusesengura imikino mu buryo bwimbitse no kudaca ku ruhande mu kugaragaza ibitekerezo bye. Ku rundi ruhande Musangamfura Christian Lorenzo nawe ni umunyamakuru w'imikino umaze kubaka izina rikomeye mu Rwanda. Azwiho ubuhanga mu gutanga amakuru yihuse, asesenguye kandi afite ireme, ndetse kandi azwiho no kuba afite abakunzi benshi bamukurikira ku mbuga zitandukanye. Abo bagabo bombi rero ni bamwe mu bagize uruhare rukomeye mu kuzamura urwego rw'itangazamakuru ry'imikino mu Rwanda binyuze mu biganiro isesengura n'ibitekerezo byabo bikurura impaka nzima. Intandaro y'amakimbirane rero y'aba bagabo bombi reka tubanze tuyinjiremo. Nubwo batigeze rero batangaza mu buryo burambuye icyateye kutumvikana kwabo, byagaragaraga ko hari ibibazo byagiye bivuka hagati yabo bigafata intera bikagera no mu ruhame. Hari amagambo yakoreshejwe mu biganiro no ku mbuga nkoranyambaga, bamwe mu bakunzi babo bakabifata nk'intambara y'amagambo hagati y'abanyamakuru babiri bakomeye. Ibi byatumye rero abakunzi b'imikino batangira kwibaza niba umwuga w'itangazamakuru utari guhungabana kubera amakimbirane y'abahuhagarariye. Abandi babifashe nk'impaka zisanzwe mu mwuga w'itangazamakuru, cyane cyane mu mikino, aho ibitekerezo bitandukanye ari byo bituma ibiganiro birushaho kuryoha. Ariko uko byagenda kose byari bigaragara ko umwuka utari mwiza hagati ya Rugaju na Lorenzo, kandi abakunzi babo benshi bifuzaga ko bakongera kwiyunga bagakomeza gutanga umusanzu wabo mu kubaka itangazamakuru ry'umwuga. Rero bivuga ko rero kugira ngo biyunge RMC ibifitemo uruhare. Kwiyunga kw'abanyamakuru rero ni kwabaye gusa ku bushake bwabo bwite, ahubwo kwanagizwemo uruhare n'urwego rw'abanyamakuru bigenzura mu Rwanda ruzwi nka Rwanda Media Commission RMC. RMC rero yashimiye Rugaju Rigani na Lorenzo kuba barahisemo inzira y'ibiganiro, ubwumvikane n'ubuhuza mu gukemura amakimbirane yabo. Ibi byagaragaje ko nubwo hari ibibazo bishobora kuvuka mu mwuga, inzira nziza ari ukuganira no gushaka igisubizo kirambye aho guterana amagambo mu ruhame. Uru rwego rero rwagaragaje ko itangazamakuru rifite inshingano zikomeye mu kubaka sosiyete, bityo abanyamakuru bakwiye kuba intangarugero mu kugaragaza uburyo amakimbirane akemurwa mu mahoro. Kwivanga kwa RMC muri iki kibazo byongeye kwerekana akamaro k'uru rwego mu kurengera umwuga w'itangazamakuru no gufasha abanyamakuru gukemura ibibazo mu buryo bwubahiriza amahame y'umwuga. Kwiyunga kwa Rugaju Rigani na Lorenzo rero si inkuru isanzwe y'abantu babiri bumvikanye, ifite igisobanuro gikomeye ku mpamvu nyinshi. Icyambere harimo kubungabunga umwuga w'itangazamakuru. Iyo abanyamakuru bakomeye bagiranye amakimbirane agaragara mu ruhame, bishobora gutuma icyizere cy'ababakurikira kigabanuka. Kwiyunga kwabo rero byongeye kwerekana ko umwuga w'itangazamakuru ushobora gukemura ibibazo
ibibazo mu bwubahane. Ikindi kandi byafashije ko byatanze isomo mu urubyiruko rwinshi rero rukurikirana ibiganiro by'imikino, kubona abanyamakuru bakomeye bahitamo inzira y'ibiganiro aho gukomeza guterana amagambo bitanga isomo rikomeye ku bijyanye no gukemura amakimbirane. Ikindi kandi kwiyunga kabo biraza kuba byafasha kongera ireme ry'ibiganiro. Abakunzi b'imikino benshi bemera ko Rugaju na Lorenzo bari mu biganiro haba hari isesengura ryimbitse, impaka zabo ziba zifite ireme n'ibitekerezo byubaka. Kwiyunga kwabo rero bishobora kongera kuzamura urwego rw'ibiganiro by'imikino mu Rwanda. Ku mbuga nkoranyambaga benshi mu bakunzi b'imikino rero bagaragaje ibyishimo byabo bafite nyuma y'uko abangaba biyunze, aho hari abavuze ko bari barabuze uburyohe bw'impaka zubaka hagati y'abo banyamakuru bombi. Abandi bashimye RMC kuba yaragize uruhare mu kubunga. Hari n'ababonye kandi ko ari isomo rikomeye ku bandi banyamakuru n'abandi bantu bazwi ko amakimbirane atagomba gukomeza gukururwa mu ruhame igihe hari inzira zemeye zo kuyakemura. Ese ibi ngibi ushobora no kwibaza uti bivuze iki ku itangazamakuru ry'imikino mu Rwanda? Itangazamakuru ry'imikino mu Rwanda rimaze gutera intambwe ishimishije mu myaka ishize, aho radiyo, televiziyo n'imbuga nkoranyambaga byatumye amakuru y'imikino agera kuri benshi kurushaho. Gusa ariko uko urwego rukura ni nako impaka n'amarangamutima byiyongera. Abanyamakuru bagomba rero guhora bibuka ko bafite inshingano zo gutanga amakuru yizewe, asesenguye kandi atagamije kubiba urwango cyangwa amacakubiri. Kwiyunga kwa Rugaju Regan na Lorenzo bishobora kuba intangiriro y'igihe gishya, aho abanyamakuru b'imikino bazarushaho gushyira imbere ubunyamwuga bakirinda guterana amagambo mu buryo bushobora kwangiza umwuga. Mu buzima rero bwa buri munsi amakimbirane ntashobora kubura, ariko itandukaniro riri hagati y'umuntu w'umunyamwuga n'undi ni uburyo ayakemuramo. Abanyamakuru bombi berekanye ko nubwo umuntu ashobora kugira ibitekerezo bikomeye cyangwa se agakomereka ku magambo runaka, amaherezo inzira nziza aba ari ukuganira, kumvikana no gushyira imbere inyungu rusange. Ibi ni ingenzi cyane rero mwuga w'itangazamakuru, aho ijambo rifite imbaraga zo kubaka cyangwa gusenya. Kwiyunga rero kwa Rugaju na Musangamfura Christian Lorenzo ni inkuru nziza ku itangazamakuru ry'imikino mu Rwanda. Ni ikimenyetso cy'uko nubwo hari ibibazo kuvuka bishoboka no gukemurwa mu bwubahane no mu mucyo. Uruhare rwa Rwanda Media Commission rugaragaza akamaro k'inzego zigenzura umwuga mu kurengera ireme ryawo no gufasha abanyamwuga gukemura ibibazo mu buryo buboneye. Abakunzi b'imikino barishima cyane cyangwa se bishimye cyane ndetse banashima ko bongeye kubona abanyamakuru bombi mu mwuka mwiza, kandi hari icyizere ko ibiganiro byabo bizakomeza gutanga umusanzu mu kuzamura urwego rw'imikino n'itangazamakuru mu Rwanda. Mu gihe itangazamakuru rikomeje gutera imbere, inkuru nk'iyi itwibutsa ko ubwumvikane, ibiganiro n'ubwubahane ari inkingi za mwamba z'umwuka urambye. Kwiyunga kwa Rugaju na Lorenzo si inkuru y'abantu babiri gusa, ni isomo ku banyamakuru bose no ku banyarwanda muri rusange ko ibiganiro ari byo bitanga ibisubizo birambye. Ni inkuru y'ibyishimo rero kuba aba bagabo bombi bongeye kwihuza, bongeye kwiyunga, bongeye kuba inshuti, bongeye gukundana, bakaba bari kwitegura kongera gukorana. Ni inkuru y'ibyishimo rero, aho mu minsi iri imbere dushobora kongera tukabona uwo bita Rugaju Regan ndetse na Lorenzo bicaye kuri kamera bari kuganira akantu ku kandi, umwe avuga undi atera undi akikiriza, bari gusesengura imikino nk'uko bari basanzwe babikora. Abantu banditse muri comment ati se nimuzongera kurwana, abandi bati ese koko muriyunze bya nyabyo. Bamwe ariko benshi mu by'ukuri byabashimishije abo ngabo banditse izo comment, navuga ko ari bana munoza. Usubiye inyuma gatoya, igihe uyu Rugaju yarafunze, Lorenzo yaraje yiposita kuri Instagram ati Karma is a bitch. Ibintu byagaragazaga ko Lorenzo yarishimiye ifungwa rya Rugaju Regan, ariko nanone nubwo yararyishimiye ntabwo navuga ko yaryishimiye cyane, kuko no muri iyo minsi nibwo yakoze ikiganiro bamubaza kuri Rugaju akamuvuga neza. Si ibyo gusa kandi yanapostinze ishapure ye avuga ati iyi shapure yanjye yaciwe n'umuntu wayiciye
yamuciye rwose ntabwo ari agaragaza ko umuntu wamucira ishapure yambaraga atari mwiza. Ubwo icyo gihe rero yagaragazaga ko yari ishapure yambaraga yaciwe na Rugaju Regan, ndetse ibyo byose yabikoraga igihe Rugaju yari afunze. Ubu rero ni inkuru y'ibyishimo rero ubwo baje kuba bakirengagiza ibyo byose. Nyuma y'uko rero uyu Lorenzo, tunagarutse Lorenzo nyuma yo gupostinga ibyo ngibyo, Rugaju ejo bundi yakoze live y'amateka yarakaye cyane avuga kuri uyu mugabo Lorenzo, avuga ati Lorenzo wowe uri goregore ushaka kunjyana mu bya goregore byawe simbirimo, sinshaka no kubijyamo simbirimo. Uyu munsi rero Rugaju Regan yaje no gutangaza ko biyunze, ndetse anaca amarenga ko mu minsi iri imbere bashobora kuba bagiye kongera gukorana. Reka nshimire mwe twakomeje kubana, mbifurize kugubwa neza muri mwese.